Yes, reka mbasuhuze mwebwe mukomeje kudukurikira kuri La Grazia ya Afrika. Mbaha nikaze kugira ngo mukomeze gukurikira amakuru tugenda tubagezaho. Ni usanga ndi NGD ru muri amu ya promoter kabisa. Tugenda tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye muri showbiz cyangwa se mu makuru y'imyidagaduro abari kugenda avugwa hirya no hino. Bya bindi nigeze kubabwira ngo abantu mushiri ku bute musenge mugire gutya murebe utuntu twari two mukagenda mu mpinga mukampinga ariko nzarewe none ko muratangira gupinga na gitwaza cyatanga utuma bwinshi butandukanye abantu bagatinda kwemera ariko ubu ngubu bamaze kwemera nyuma yuko ubuhanuzi bugeze kuwitwa The Ben yafashe umwanzuro avuga ngo none ngiye gusenga ndebe ko Imana hari ikintu izakora ku bukwe bwanje bamwita The Ben ubu ngubu bakamaze gutangira amasengesho yo kwiyiriza kugira ngo asengere ubukwe bwe uzaba ejo bundi gatoya kuko amaze kumenyekana ko tuzinjira mu minsi mikuru ya Noheli ndetse n'ubunani The Ben na Pamela baramaze kuba abagore. Uyu The Ben rero yahishuye ko guhera mu ijoro rya tariki y'umunani kuboze 23 yatangiye amasengesho yihariye yo kwiyiriza asengera ubukwe bwe buzaba mu cyumweru gitaha tariki ya 15 ukuboze 23 azasaba nyuma kwe mu birori bizabera mu ihema riri kunare conference arena mu gihe cya 23 kuboza 2023 muri Kigali Convention Center azasezerana imbere y'Imana anakire abashitsi nk'uko byagiye bimenyekana mu kiganiro Breakfast with the Soul cyo kuri Kiss FM yavuze byinshi bigiye bitandukanye aho yagarutse ku kuba yifuzaga gushaka umugore utazwi mu bijyanye n'imyidagaduro ariko ngo bikarangira umutego we ufashe ubusa ati numvaga nzashaka umuntu utazwi mu myidagaduro twese kandi nibyo tuba twifuza ngo buriya ngo ku mutsari bavuna bya dari ati tuba dufite ibyifuzo ariko Imana iratangaje kuko Pamela nasanze ari umuntu watanje n'umukobwa ukunditse kandi yarankuruye ndatwarwa wese. Uyu The Ben rero umwe mu bahanzi navuga ko bafite izina riremereye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye yageze muri studio za radio Kiss FM ku isaha ya 2:00 kuva mu rugo ahatuye navuga ko yari ari kumwe n'abantu benshi bagiye batandukanye ubwo we atuye igahanga birumvikana kugeza ubu ngubu ndabaza kubabwira byinshi bitandukanye kuri uyu The Ben se urugendo rwe aza kuri radio byari bimeze bite mu kiganiro byari byifashe bitari kumwe n'abamucungira umutekano babiri barimo uzwi nka Yantare ndetse n'undi witwa Dani byari ibintu byatari kugira ngo bakore ikiganiro bari safe. The Ben rero yavuze ko nyuma y'ubukwe bwe hari indirimbo ateganya gushyira hanze ati indirimbo izasohoka ku itariki ya 16 kuza 23 nyuma yo gusaba ndetse no gukwa ariko avuga ko iyo ndirimbo itangizwa n'inyuguti ya N igasozwa na L rero sinavuga izina ryayo kuko hazabaho irushanwa uzaritahura azahembwa yanga mugende mu kora ubushakashatsi inyuguti ya N nitangira hagasoza inyuguti ya L bizaba ari ibintu byatari mugende mukore bundi muzahimbwe nababwira ikimba yimba barabuye inzima. The Ben rero ubwo yagiraga kuri radio Kiss FM yahawe ururabo n'abakobwa babiri barimo uwitwa Merci ndetse na Karine bakora muri Kigali Protocol kandi yavuze ko kimwe mu bintu bimubangamira ari amarangamutima kuko ajya muganza cyane kubijyanye na telefone rero byagarutsweho arakwepa cyane ko yabajije uko abajura baciye muri humye abamurindira umutekano babiri bari no muri studio birumvikana abwiye ko bahagiranye bakamwibira telefone i Burundi mu gitaramo gusa yanze kugira icyo asubiza ku cyo kibazo avuga ko abarundi bamwakiriye neza mu magambo ye agize ati abarundi banyeretse urukundo nataramiye mu bihugu byinshi ariko i Burundi naratunguwe nabonye abantu bagiye burira mu biti mu ndakeka namwe mwaje mubona ama video nayo ngayo
abantu buri ibiti kugira ngo barebe wakwa tepeni mu ntoki isura ya tepeni ni yihe first of fasa ah dukomeza rero nakubwira ko mbere yo gucuranga indirimbo yitwa thank you my god yakoranye no bitatu mu kuroze yabajijwe umubano we n'Imana maze ajya mu mateka yuko yatangiye gusenga The Ben rero avuga gutyo yagize ati mama ni umuntu usenga cyane ari gihe cya Afrika haguruka yaberaga kwa Gitwaza numvishe mfite ishyaka ya gusenga ati nzagara ibintu byadanje kandi nari mfite iyerekwa njya nkumbura iriya minsi n'ukuri nari umwana ariko narose ndi kumwe na Yesu arantwara aranimbereza numva ni ibintu byadanje The Ben yakomeje avuga ati numvaga meze neza ikindi gihe ni mu 2004 mama yararwaye cyane ku buryo byasaga nkaho byarangiye agiye kwitaba Imana njye namusigaragaho tugasimburana gutyo gutyo nyine numvaga atari bukire nyuma nza kubona Imana irabikoze nagiye ndabwango cyaze Imana uri umuntu urarenze arukuntu Imana ikora ibintu gato ati Imana n'ukuri urarenze byatari The Ben nanone yagarutse kandi ku mpamvu yahisemo gusengera ubukwe bwe ati yisi rero irimo ibintu bisenya cyane nge natangiye kwiyiriza da ndi mu masengesho yo gusengera ubukwe bwanjye ntago biba byoroshye mu kiganiro The Ben yitegerezaga cyane umunyarwenya Mugisha Patrick uzwi nka Rusine ndetse halaho byageze aravuga ati ni ukuri Rusine ndi umufana wawe uransetsa bya tali reka twikomereze babwira ko witwa The Ben wahashize atandukanye na The Ben wanone nabyo yaje kubikomoza ho The Ben rero navuga ko ari umwe mu bahanzi batangiye umuziki mbere mu myaka yashize 2008 yavuze ko yishimira uburyo umuziki urimo gukura ugeranyije n'igihe yawutangira ukuntu byari bimeze nyine birumvikana nago amaze akiri ya yandi atejo nari kumwe na Dani nanone ahubwo tumukikikire azamuri album ejo bundi abantu bakomeje kumushyigikira aya namagambo yavuzwe na The Ben anakomoza ku mwaka w'2009 avuga ko yasohoraga indirimbo nyinshi ariko ubu nta gitutu afite pe kuko hari abantu hamubereye bagenda batamo imiziki abandi bahanze barakora cyane byatari Nagaribyo gusa baje gukomoza kwihangana rye na Bruce Melody mu nyakazi birumvikana muri ramitsi byo byabayisaga byatari ariko The Ben yavuze ibivugwa kwihangana rye na Bruce Melody ari ibintu bishingiye ku myidagaduro kandi ko nta wabihagarika ati ikibazo nuko byarenga hariya gusa ngunda Bruce Melody n'umwanzi wa dance yurebye usanga uruganda rw'imyidagaduro ruri gukura kandi hagomba kubaho ihangana afana rero bagomba kwishimisha ibintu bikaryoha ibintu bikamera Fishing. Yanabajijwe niba yakora indirimbo na Bruce Melody aravuga ngo birashoboka cyane rwose kandi byaba ari ibintu bya fresh ariko nanone ndagaruka kuri Ancostine watunguranye mu kiganiro aho yabajijwe ikinazi kuri The Ben abandi batazi asubiza The Ben ati The Ben akunda abantu abakikijwe n'abantu cyo kintu muziko ariko nanone umunyamakuru Sandrina Isheja muramuzi cyane we yavuze ko ajya tungurwa no kubona The Ben akigiye n'abantu b'umwaka w'2009 muyoboke Alexi we yabajijwe cyavuga kuri The Ben asubiza ati The Ben niwe muririmbyi wa mbere ku isi nemera The Ben hagira ubwoba atinya ibintu byose bibi byamuturukaho muyoboke yagarutse ku mateka ya The Ben ya kera avuga ko hari igihe bagiye gufata amashusho y'indirimbo yitwa urihe nkumire birangira bayibuze bafata amashusho ya amaso ku maso indirimbo na hamya ko mwese cyangwa se benshi muzi reka ndike ku generaliza umujyi wari kwati ibintu byo ku generaliza wa mungu we nako iba ari ibintu bya fresh nawe ahurije wirinda ku generaliza ngo uvuge ngo twese ngo ubwo turi abantu badaje abenshi n'abantu badaje cyangwa se bacye yes ati buriya iriya ni gospel ariko abenshi bazi ngo ni imitoma y'urukundo ariko wapi ni indirimbo y'Imana nanjye nenze ngo ni ya ni y'urukundo The Ben rero yese avuga ko muri cyo gihe yahoraga cyangwa se
muri iyo minsi yayoboraga abaramyi mu itorero ati uri he mumire nanze kuyijyana kuko sinabishakaga uriya mukobwa mubona muri amaso ku maso niwe wari kwifashishwa muri uri he mumire yari indirimbo yanjye ya mbere. The Ben kandi yavuze ko mama we yigeze kumusaba kuririmba nka Tom Close kuko yumvaga aririmba uturirimbo tw'urukundo tumeze neza. The Ben yasohoye ikiganiro avuga ko umwaka w'2024 ari uguha abantu ibyishimo kurusha indi myaka yose yigeze ibaho kuri The Ben kuko ari gutegura imiziki ya danje bizaba ari ibintu bya fresh umwaka w'2024. Turi kumwe na The Ben tugenda twinjoyinga music of Rwanda, bizaba ari ibintu bya fresh. Mukomeze kuvuga neza, ndabakunda sana. It's a big ukomeza kudukurikira, nuko rimana gikomeza kubihera umugisha muri abantu ba danje.